Muzungu wangu tunakunda muzika wazungu hapati kubijini. Na niki kwa wame ya kwa wame. Mkoga. Awaiti zishari. Icho jihama no. Ya wana kujia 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 Yumba turikudiriba kuri bene danga atfeya ro kwa kaye nyenza kweza mafaranga uje kugifite uje kwishura. Wow. Eh, gusa ubitwa bazungu kinuvali yumba ndira bisa umugabo adasanda hari respect. Ni umugabo. Yezanga yarenze turi kumwe muri cyo. Hello friend and family, I hope ko meze neza natwe tumeze neza ko mubibona no ntabwo ndi uvuge ngo nange meze neza natwe ko mutubona kuri kamera turi babiri tumeze neza. You guys, nabazaniye iki? Nabazaniye umushitsi kuri Desanjiri Show. Mu mwakire mureke abasuhuze anabibwire. Hello guys, nitwa Benin Keza. Nawanze kumwe na Desange turi kuri Desange TV Show. Beni Yekeza turamwakiriye. Mumwakiriye ni imitima myinshi cyane. None tugiye kuganira uyu munsi. Twamwakiriye mu gikoni. Yavuze ati njye rero ntabwo nta mushitsi w'umukobwa ubaho. Urebye nta mukobwa w'umushitsi rwose umuntu ageze agomba kwisanga mu gikoni. Nawe mukobwa uri gukurikirana iyi video rwose ugomba kuzajya ugera aho ugeze hose. Ujye wisanzura ugere mu gikoni. Siko kera ariko twatubwiraga. Kera twatubwiraga ngo niba ugiye gusura ahantu ngo ntiwicare ngo cyangwa uryame urabyuka ngo ukabwira ngo afashe iki. Nta mpamvu yo kwisanzura. Anyway rero Keza Beninye twaje kumwakira, tugiye kumwakira nabwiye rero ngo ngiye gukorera utunyobwa n'agafromage nyine utuntu twabakwakiriza umushitsi gusuye bamaze kurya saa sita utuntu nk'utwo nyine. So rero mubane nanjye mureba ukuntu ngiye kumwakira ko amfitiye ibistori agatamo byinshi cyane ntarungu ndi kumwe nawe noneho nyine agiye kumfasha tugiye gutegura utwo tuntu tugiye gukora gukaranga ubunyobwa na fromage birajyana. Desange nta mushyitsi uba uhari. Ntawe rwose gushyira he. Kwikizire rwose. Keza rero tugiye kubikora ariko no kuganiriza abantu banjye. Aba Desange TV Show reka bakwakire tunabibutsa ko Keza afite YouTube channel yiwe yitwa Father Family. Father Family bashyiraho utuntu twinshi, udukoryo, utuvideo, amastori atandukanye, abakobwa batwara abagabo b'abandi. Bafatanya mbibonayo. Rero hano natwe, hano mutwitege natwe, tugiye kuzana kuvuga ibintu nta kintu tugiye kuganira kuri ya story. Abakobwa. Mugira amashyari mwakire Beninye ishyari mugira Desange ishyari turaje umeze neza muri kumbona hano turaje tubahereze ukuri hagatanga tugiye kubera umugira agatanga abantu mudukunda ntitaye kubanyanga ariko ngiye njya mvuga ko nabanzi ngiye ngiye abanzi gute ariko ntibyabagura nanone ariko mu buzima bw'ubuzima bwawe abanzi bagura. Twagiye cyane gaje hanyuma story yacu ubundi tuyitangire tuyitangire mwebwe tuyitsunze tubabwire ukuntu abantu bagira batugiriye amashyari bari cyane ariko nawe guys nawe ni byabo bicuza imitima ubura nawe ukabona afite ikibazo cy'umutima.
Ubu ni ubukara
Muzatwanga tuzakomeza dutera imbere. Gutera imbere kwacu ntugahinda kandi ni ko kubabara kandi.
ariko tuzakomeza dutwe nimushake mbese tuye kunyobwa muze dusanye kandi ntakibazo mu bigire nyizi ko nta kibazo tuzaza nta mutima muri twigirira twe nta mutima muri twigira kandi ibintu byinshi gusa nyine nabwo tuvuze ino story byabayeho ni ukugira ngo nkundi muntu wenda byabayeho cyangwa se wanajyana bago azamenye uburyo abigira uko azaguzamenye inshuti sibyo inshuti bajya bavuga ngo inshuti ngo inshuti yenze ngo abantu babiri ariko njyewe ubushuti niyo mwarenga batanu ukamenya kumana nshinga nta kintu biba bitwaye kandi niyo mwari inshuti nta n'umwe uri mu gihe ishyari ikibi ni uko nyine haba harimo abantu ubundi ikibi ni ishyari niyo harimo akantu k'ishyari haba kabaye kandi reka mbwire bebi hari abantu bakugira ishyari kubera yuko ibintu byawe birimo kugira ngo biri gutera imbere cyane kugira ishyari bifite n'umuntu wari kubona yego kuzajya niyo mpamvu ese amashyari mwarimo dufitiye
Hari impamvu
yagira gucira inzira ni ukunshira inzira kuko amugudu meze neza ntarimo gusaba abakobwa nyine none se nk'abarimu impamvu tuba tuvuze iyi sitori si ukugira ngo wenda tubumvishe yuko wenda ubu ngubu tumeze neza ahubwo ni ukugira ngo tubwire nk'abantu nyine badukurikiye ni isomo nufata boyfriend urugero wa keza ukamubwira amagambo mabi kugira ngo amwange ntago azahita aza ngo agushake kandi niyo yaza ngo agushake hari ikintu gikomeye cyane wenda tubwire nk'urupfu rwawe utegereje uwo mugabo wa keza mu myaka iri nk'imbere ubwo wowe nyine ni wowe ugize gute wishe nyine kuzafakara ibyawe ntaho bijya ntaho bijya umuntu utwara umugabo w'undi cyangwa umugabo w'undi ubu twaye urupfu kuko no mu murenge baravuga ati dusezeranye ko tuzatandukanwa n'urupfu ubwo rero keza niba utwaye umugabo wanjye utwaye urupfu ubunyobwa bwacu bwabonetse muze tubahe tugiye kutegura foromaje ubundi ntabwo rimwe ubundi kadusenze abakunzi bacu noneho tunabagira nk'inama keni n'icyo wagira inama nk'abakobwa bagira ishyari cyangwa bategereje kumva nyine kubona keza kwa kintu cyamuhindutseho keza afite simatifone keza none ko asigaye agenda mu modoka iyi n'iyi nyine ni nk'icyo wabwira nk'umuntu uguta umwanya nk'uwo nguwo ni nk'iyo nama wamugira ikintu nabagira mwa bakobwa mwe muteye gutyo ikintu inama nabagira irinde kumva ko keza niba ameze neza numve ko nashaka ikintu cyose cyatuma amera nabi irinde kumva ko niba dezange afite umugabo umukunda umeze neza irinde gukora ikintu cyo kumva ko wa mu mwaka akaba uwawe si uwawe abayeho neza abayeho neza nyine kuko ari byo yanditse kuko ariho neza nawe ubutaha igihe cyawe nikigera uzaba neza kazi nabwira ngo twirinde amashyari twirinde ibintu byo kumva ko wabona umuntu abayeho neza ngo ubabare ahubwo uvuga ngo iterambere rya keza ni sawa ahubwo nanjye mbera ndaryishimiye ahubwo nanjye reka nkomeze ngirute haranire kuzagera ku cyiza keza yagezeho ndetse na none umwegere keza umugisha inama munaganire akugira inama cy'uko uko yateye imbere uko ameze n'ibyo y'ukuntu yakoresheje n'inzira yanyuzemo nibyo ngibyo nababwira ubwo bantu mugira amashyari mwikosore mwikomage ku mutima niba ugira ishyari uvuga uti ngira ishyari ariko kuri iyi saha kuri uyu munota bitewe n'ikiganiro nkurikiranye cya keza na dezange kuri dezange tivi shoro nisubiyeho umutima wanjye ugiye kwera ibintu by'amashyaka kandi ikindi kintu ke numva nakunganiraho ibintu by'amashyaka y'urwango wowe wumva yuko ugiye mu ishyaka kugira ngo wumve ko aho wicaye muri abagore nk'abatatu ugiye gufata umwanya mukavuga keza iryo shyaka ni ribi iryo shyaka ni uburozi bubi cyane muri kwishyiramo kuko anytime ntabwo uziho umugabo uzashaka niba ari umusaza wa keza ntabwo uzi niba wenda azaturuka kwa keza cyangwa umuryango wo kwa keza umuntu ashaka nyine ahantu abonye umugabo se rero ibintu by'amashyaka byo kwinjira cyangwa ugasanga niba nyine umwanzi wawe urumva aziranye n'umwanzi wanjye ugasanga basangira gute baramenyanye kubera yuko basanze umwanzi wawe ari we umwanzi wanjye bakoze nka kuru urumva bagiye kuvuga nk'ibintu by'ubujaje ibyo bintu ntabwo bikigezweho bavuga dizange bavuga keza cyangwa bavuga undi muntu ibyo bintu ntabwo ari byiza ntabwo ari byo tugeze mu isi yo kumva ko twakuze cyane yo kumva ko tugomba kujya gute gushaka amafaranga nicyo kintu kiba twese twiteza imbere tukagira n'urukundo rero abantu bagira amashyari ke bagabanya bashyire hasi kuko ishyari ni uburozi bashyire hasi rwose ishyari ni uburozi ishyari nta cyiza cyabyo kazi mwe mugira amashyari n'umujya mukura niba muzi ko mwihuje muzi ko uri umwanzi wa keza ese keza mubwira uzi ko nahuye n'umushuti wawe ntitugeze ahantu sheri noneho umushuti wawe uri umwanzi wanjye iyi ni umwanzi kuko azi ko mbwira ko twamenyanye ngenda ahantu
azana n'undi mushuti we we nawe yari wakeza waramfuruza pe nkanamushimira baranaganira turanaganira amakuru ni meza ibintu mbona undi akimbona abayinzoka abayinzoka ibaze kandi mutazi muzi uriya kuko yabonye ko keza ubwo si wenda ibyo bapfuye cyangwa icyo bapfa yabimbwiye kandi mu by'ukuri ni ukwishimira ibyo bintu ntabwo mpita menya ukuntu umeze kudashobotse ntabwo ari byiza rero niba hari n'undi muntu umeze gutyo ushobora kuba watambuka ku muntu ubona uko undi aziranye nawe ese niba warashwanye na mugenzi wawe ngiye ni ngombwa ngo nanjye dushwane anzira ntabwo ari ngombwa ibyo ngibyo ntabwo ari byo ubu buteye nabi cyane pe nkuko dezanje wabibabwiye niba narashwanye nawe nawe ntukamubona inshuti yanjye ntibyo kwambika ntacyo bitwaye uwo mwanzuro ntabwo uri umwanzuro wa dezanje abantu bafite ukuntu babaye rero kuko wowe uhita mbona yuko ntabwo wari ushobokeye keza ntabwo wari ushobokeye keza ko wari uri umwana mubi nyine mu bigaragara niba umboye ko nzanye na keza ukajya ubyimba umunanzuzo muri kumwe akanzuzo siko nibyo ntaguteye isoni kandi nta n'umutima mubi nta n'umutima mubi nge ngo pe niba nanjye uraguseka nicyo cyanangaje kuri bahinjiye nyine wari uwo mwana ndaranzuza pe turanaganira rero mwabakunzi banjye mwe mugende kuri fada family mujye mukurikirana ibiganiro bya keza na dezanje mubakunde mubashyigikire tugiye kujya gukorana muzansangayo muzansanga n'ahangaha hose kuko ni umuvandimwe wanjye ni inshuti yanjye kuva kera kandi ni umwana mwiza mugende mumukunde cyane merci nacyo turabakunda cyane rero ntibakunze iki kiganiro please make sure subscribe comment ubundi ujye ubasha gukurikirana dezanje tv show thank you turabakunda